twagarutse na none uyu mwanya noneho ngiye kwereka ukuntu murya umugati mu bundi buryo ukaryoha cyane ku buryo uzajya wumva ari bwo buryo bwiza bwo kuryamo kurusha ubundi bwose. Twagiye uyu mugati ngiye kubereka witwa pain à l'ail et au beurre. Pain à l'ail et au beurre ni umugati mwiza cyane urimo beurre, urimo tungurusumu, urimo mbese tumenyere ko penkupe uyifata ukayisigaho margarine cyangwa se beurre cyangwa se ibindi bintu ushaka kugusigaho, ariko ukoresheje ubu buryo ngiye kukwereka uzasanga ari uburyo bwiza uryohamo cyane kurusha ubundi buryo bwose wajya kuburyamo. Ufata umugati penkupe nyine ukayikata mu duce dutoya nk'uku nguku, ugakata uduce dutoya gutya uku nguku gutya, ukagenda ukata uduce dutoya cyane wa mugati wawe wose ukawurangiza. Iyo uwurangije uzana noneho ukawushyira ku ipanu yawe, warangiza ugatereka ku mbabura cyangwa se kuri kwiziniyeri cyangwa se no mu isafuriya ubitekamo, ubundi ukabanza ukawumisha ukumagara neza. Iyo ukaranzeho kuriya nta mavuta washyize, ukomeza ukawugenda uwugaraguraho gusa, ubundi ukagenda ukomera kagakomera cyane rwose kagakomera. Iyo kamaze gukomera uba wumva gasa n'agakocagurika. Noneho ubu iyo birangiye gutya noneho ufata wa mugati wawe ukawushyira mu kintu ku buryo uvanamo twa tuntu twose twavungutse. Iyo umaze gukuramo twa tuntu twavungutse urawufata ukawushyira noneho ahantu heza cyane hashobora utazaho umwanda, ubundi ukazana beurre. Wamara kuzana beurre ugashyira ku ipanu yawe ukabanza ikayenga, warangiza noneho ukazana tungurusumu. Tungurusumu nayo ugashyira muri ya beurre ukavanga bikavangika mbese bigashya. Iyo bimaze gushya ushobora noneho gushyiramo ibindi birungo ushaka, ushyiramo isukari ikiyiko kimwe. Wamara gushyiramo isukari ikiyiko kimwe ushobora no gushyiramo sereri cyangwa se persil cyangwa black pepper cyangwa ibyo ushaka byose. Njyewe nashyizemo hano black pepper ariko ushobora gushyiramo na persil n'iki. Ibyo byose iyo birangiye ugarura wa mugati wawe wumishije kare, warangiza ukagenda uvanga na ya beurre na ya persil cyangwa se black pepper cyangwa se ikindi kirungo washatse gukoresha ukavanga. Urabona ukuntu bimeze, bisa neza, biraryoshye, biraryoshye cyane cyane. Ariko ubundi noneho ugashyira hariya bigahora. Uyu mugati uwuriye ntabwo wazongera no kurya undi mugati mu buzima bwawe. N'uyu gusa uhora urya, nta wundi mugati ushobora gufata, nta wundi. Ngaha rero ni ibi ngibi nashaka kukwereka kugira ngo nawe umenye ubundi buryo bwo kurya umugati, ureke guhora usigaho marigarine cyangwa iki, ahubwo uhindure wumve n'ubundi buryo buryoshye. Ngaha rero urakoze kubana natwe muri iki kiganiro, yari Mupenzi Edozi kuri Mupenzi TV. Nawe uta bye.